inshuti bakundwa ndongera kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ngarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, aho twari twaragereje mu minsi ishize kuri biriya twarebaga by'uko cyatuma tugomba gufata umugambi muzima w'ubugingo bwacu kuri kiriya kibazo kirebana n'uko ubutumwa bw'amarayika wa mbere buhamagarwa no kubaha Imana no kwihimbaza. Hari benshi batashoboye gushikama ngo bakomeze batere intambwe kubera ko bari bayobejwe n'abatwamwe n'abayobozi babo. Abo ngabo bakaba barangaga kandi umucyo twabonye wari kuri ya karita y'igihumbi 843. Uriya mucyo ukaba ari uri kurebana n'iby'ubuhanuzi. Kuko mu minsi ishize rero nabwiye nti byaba byiza yuko twabanze tugasobanukirwa neza n'icyo kintu bunungo butumwa bwangwaga, kugira ngo natwe dushobore gusobanukirwa twumve mbese nta gaciro twariha. Ubwo cyane cyane ndabibwira yenda babandi bakizinganya bagifite akantu k'inyinjira, ariko n'ejo nabwo hari ikigwa nakubona amagambo amwe twaganiraho, ntabwo byari ikigwa kirambuye, byari byo kwibaza niba koko aya madini yarabayeho ku bushake bw'Imana. Ariko ikigaragara nuko twabonye nta kindi amaze uretse gutera urujijo. None rero icyo nshaka kubahamagara akanya no kugira ngo turebe neza twebwe muri ibyo dushaka kwigaho, no kugira ngo dutangire ubuhanuzi, dutangire ku kigo cy'ubuhanuzi bwa Daniyeli. Mbere yuko twinjira mu buhanuzi neza nkuko tubona ko buhera neza ku gice cya kabiri, ndibwira ko byaba byiza ko tubanza tukareba nanone amagambo uburyo ubwoko bw'Isirayeli bwageze aho ngaho i Babuloni bwageze gutse. Ni ukuvuga ngo muri iki gice cya mbere nshaka ko tubanza tukarebaho tubanziza nyine kuziga ubwo buhanuzi tubona mu gice cya kabiri, bikazatuma tuzakomeza n'igice cya karindwi n'igice cya munani n'igice cya cyenda. Ibindi bice birimo hagati ntabwo ari ukuvuga ko nabyo tutabyiga, ahubwo nuko icyo ngendere cyane ari kugira ngo ndusheho kubaha ibivumbikisho navuga byatuma tuzarushaho gusobanukirwa abo tuzakomezanya kwiga n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, abo tuzakomezanya muri urwo rugendo twigera no ku butumwa bw'amarayika wa gatatu, uwo muburo wa nyuma uheruka ariwo tubona nanone tuzabona ku byahishije 18, aho nanone tubona ubutumwa buheruka buza buha ingufu buratumwa bw'amarayika wa gatatu. Ibyo tuzabireba mbese mu gihe kigeze. Nubwo ariko ibi byose kugira ngo tube twashobora kubisobanukirwa bidusaba ko twabanje gusobanukirwa kuba dufite nibura ibyo bivumbikishe, cyangwa kuvuga ngo dusobanukiwe na bimwe mu ngingo zimwe na zimwe ziri mu butumwa bw'ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, kuko ari umucyo utumurikira muri ibi bya nyuma turimo. Mbere yuko rero dutangira, ndagira ngo dufate akanya tubanze dushimire Imana yacu kubwo uburinzi duha, ndetse n'aka kanya iba yaduteguriye kugira ngo twige ijambo ryayo, kugira ngo abamarayika batube hafi batuyobore. Mureke duce bugufi tusabe Imana ituyobore. Data uhimbazwe, uhabwe icyubahiro, ni wowe ukwiriye ibyo byose. Aho turi mu mpande zitandukanye z'isi, buri wese yerekeza intekerezo ze kuri wowe, kuko ariho dufite ibyiringiro. Uratuzi uko turi mwami, uratureba mu ntege nkeya zacu ukatugirira neza, izina ryawe rirushaho guhabwa icyubahiro. Turakwinginga ko muri aka kanya ubwo tugiye kuganira ku ijambo ryawe, ube hafi yacu Data, uze utugaburire ibidukwiriye. Aho turi mu mpande zitandukanye, buri wese aba afite amakene ye, aba afite uburyo aremerewe n'ibiri muri iyi si. Tunagusaba kugira ngo ari wowe wegera buri wese
umwegere kandi umuhe ibikwimukwiriye. Abamarayika bawe batube hafi bagumye kuturinda kugira ngo umubi atabona anyura yaza guteza intekerezo zacu kujijinganya, kurangatanya hirya hino, ahubwo duhame muri wowe kandi tugire ibyiringiro kuri wowe. Turagushima mwami ku buryo bwose, mu buryo bwose waturinze, watuyoboye, na n'ubu kandi uburyo kuba hafi yacu. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo gusaba nkwinginga, amen. Kugira ngo rero dushobore kubona neza igituma bari ubwoko bw'Imana bujya i Babuloni, tumenye neza cyane ngira ngo tubanze duhereho cya mbere. Twagombye kumenya ko nta na kimwe kiba Imana itabizi, nta na kimwe kiba cyayitunguye, ndetse tubona ko byose ibi bifite mu ntoki zayo. Ariko kandi nanone biriya byose tukongera tukabona ko ngo biba byaranditswe kugira ngo twebwe muri iki gihe cya nyuma tubibonereho inyigisho. Nizo mpamvu muri iki gice cya mbere tugiye kureba, tuza kubonamo hari amagambo amwe aba yaratanze yerekana afite ubusobanuro bundi bushobora kuzadufasha, kuko byose biba byaranditswe kuva kera, kuva ndetse nk'uko nababwiye kuva mu itangiriro, byose biba bisohorera biba bifite mu buryo bwa gihanuzi, biba bifite ibyo bari kutwereka muri iki gihe cyacu cya nyuma turimo. Ni muri ubwo buryo mbanza kugira ngo tubanze dusturebe neza icyatumye buriya bwoko bw'Isirayeli bujyanwaho iminyago bukajyanwa i Babuloni, kandi ibyo nabyo tukabibona mu buryo bw'ubuhanuzi, kandi tukabona yuko ari ibintu nanone byangiye, kuko amateka agenda yisubiramo, tukabona ko ari ibintu uko bigenda bizagenda byisubiramo, ingaruka, ingorane zabyo cyangwa se icyatumye byose biba, tukabona ko n'ubundi ari ibintu tugomba kwigiraho. Icyo tugomba kubona nanone aho ngaho nuko tuzabona ko imiburo Imana yatangaga, iyo miburo yari ifite icyo yagombye kumarira ubwoko bw'Isirayeli bwari buri aho ngaho. Ariko ikibazo kigaragara ni uko iyo miburo ntabwo yitabwagaho. Kutitabwaho Imana nayo ikavuga ati ibyo byose ntabwo mutunguwe, kuko mwari muzi ko nimukora ibi ngibi ingaruka zabyo ari izi. Kuriya rero tugira ngo turebe gatoya, ndabibutsa muri makeya, ntabwo mfata umwanya wo kubisoma, gusa no kugira ngo twongere turebe ko buriya bwoko bw'Imana igihe bwari buvanywe mu Egiputa, bugomba kuva mu Egiputa, Imana yabakoreye ibitangaza. Ibyo bitangaza byagiraga koko bihe ubwoko bwayo ugushikama mu kwizera, kugira ngo ibyo babwirwa bibafashe mu bizere. Ariko turabona ko mwe bageze mu butayu ntabwo bakomeje koko kuguma mu kwizera kwabo kwagize ugushidikanya, noneho ntikwakomera kuko ngo bagumye kurusha. Ariko habaga harimo n'ubundi bakeya barimo bafite guhamba, bashikamye mu byizera by'Imana, bashobora kumenya kugendana n'Imana, bo bakumva ijwi ry'Imana icyo ribabwira. Tubona ko kuko bageze ubwo ku musozi wa Sinayi, ariho Imana yabahereye isezerano, ikabaha amategeko yayo, ko ari amategeko, ndetse ikaba mu buryo bw'igitangaza. Bakatubwira ko mu musozi wa Sinayi ndetse wacumbyeho umwotsi, abantu bose bakaza kureba, bakagira ubwoba kuko bagahinda umushyitsi. Ni ukuvuga ngo ibyo byose byari uburyo kugira ngo babereke ko iby'Imana igiye kubaho, ko ari ibintu bagomba kurushaho kuzirikana mu mibereho yabo kureba buri gihe cyose. Ibi byose ni ukuvuga ngo byabaye, nta n'umwe utarashoboye kubona icyo kintu. Icyo bitangaza byari biri kuba ku musozi uri guca umwotsi, amajwi, inkuba zikubita, ibyo byose barabibonye. Ibyo nyuma yaho tubona ko ngo barakomeje, ariko bageze ubwo bagomba kwigira i Kanani, bagiye biza ku rugabano bagomba kwambuka, babe ngombwa ko boherezwa abagomba b'intasi bagomba kujya kureba. Boherezwa abantu 12. Abo 12 boherejwe, habonetsemo abantu ngo 10 barebye bo bakwizera kwabo kudashikamye, kukijegajega,
bo baravuga bati ntabwo hari ahantu dushobora kuba twagerayo, ntabwo tubonye ibigabo bikomeye cyane bifite ibigango, biriya ntabwo twabihinguka imbere. Mwibuke ko ubwoko bw'Imana ahubwo ari mu butayu, ntabwo bwari bwarigize koko bugira igihe cyo kwiga mu byo kurwana, byose ntabwo bari baragize bijyamo, ariko bavuga ko ariko Imana kuko yari yarabahaye isezerano ati nzabajyana kandi muzagerayo. Ni ukuvuga ngo ntabwo bagombaga kugira bate, ntabwo bagombaga gushidikanya ku amasezerano y'Imana iyo kwizera kwabo kuba gushikamye. Uko kwizera ni kwa kuri twabonye mu kigo bishize, kandi uko kwizera ni kwa kuri nanone Imana yagumye kugenda yigisha kuva ku gihe cya Adamu, ibereka ko bagomba kugira kwizera, ndetse ibyo yabagenda bibabwira iyo hari byinshi bagenda bashidikanyaho, ariko none ikagira ite mu buryo bw'amasezerano yabagendaga ibasohoreza byabaga ari byo kugira ngo bashobore kuba bakomera. Ariko uko kwizera nyine kubera ko icyo gihe cyose bavuye Babuloni, bavuye nako mu Egiputa, bahasaga nk'aho bari bagiye gutangira bushyashya, kuko byari byarabavuye mu ntekerezo, ukwizera kwabo koko kutarekomeye. Ariko biriya bitangaza Imana yabakoreye, yakoreraga imbere ya Farawo, biriya byari byo kubakomeza, ndetse no kuriya kubambutsa inyanja nabyo byari ibintu nanone byagomba kuba byarabateye kugira imbaraga, ndetse n'ibindi bitangaza Imana yagiye bakorera mu butayu aho ngaho, nabyo byabaga ari ibintu byagombaga kubakomeza bikabaha imbaraga. Ariko ngo kubera ko ya mitima nanone yabaga yarashegeshwe n'ibi binyoma n'ibindi byose, yagiraga kwa kwizera gukeya. Aha ngaha tuhabonera natwe yuko burya ngo bitewe n'ibintu byose tuba dufite mu mitima yacu, nabyo birwanira muri twebwe, bigatuma ukwizera kwacu kugira gute gushobora kuba kwacogora. Ibyo ko gucogora kwabaye rero kuri abo bantu, izo ntasi zari zagiye kureba i Kanani aho bagomba kugana, ni ukugaruka baje babwira abantu bati, babwira ubwoko bw'Imana bwari buri mu butayu, babwatereka da bya bigata n'ibigabo bifite ibigango bikomeye cyane, ntabwo dushobora kuba twagiyeho rwose. Ahubwo ubwo ni ukuvuga ngo mbese ubwo n'uwuhe mutundo wari usigaye, wari uguhama mu butayu cyangwa kubyara kugira ngo nanone basubire mu Egiputa, nk'uko nanone kuri cya gihe bakoraga inyana y'izahabu, nabwo bari bafite umugambi wo kugira ngo basubire mu Egiputa. Ibyo ngibyo ni ibintu bimwe mu migambi Satani ajya akunda gukoresha, yo kugira ngo abantu tujijinganye cyangwa tugireho kwizera kugira ngo kujegajega, ahubwo tube tuvuga ati wakwisubira hahandi byari twari tumenyereye, ibyo nibyo byatubereshaho. Noneho hahandi turi kugana ngo tutazi neza, tugasanga tugize ikintu cyo kwajijinganyaho. Ariko muri abo bantu ngo ubwo rero kubatera ubwoba bose, habonetsemo abagabo babiri, Yosuwa na Kalebu, bo baravuga bati aho hantu turagerayo, ibyo bigabo ntacyo ubwoba byagombye kudutera, Imana yacu izatujya imbere kandi tuzaturwanirira. Abo ngabo bari bafite iki? Bari bafite gushingira kuki? Ku masezerano. Abo ngabo bamaze gutera ubwoba cyangwa se no gucogoza kwizera kw'ubwoko bw'Imana, igihano babwiye ko ngo abo bose ngo kubera ko banze kwizera yuko bashobora kuzagera i Kanani, ngo byabaye Imana yabwiye ko abo bose nta n'umwe uzagera aho muri ubwo Kanani bateguriwe, ngo aho bari barijejwe ntabwo bazagerayo. Abo babiri bonyine nibo bagombaga ngo kuzayobora noneho abazavuka, abana bari bakiri batoya, abo batoya bari icyo gisekuru gitoya cyari kiri aho ngaho, la nouvelle génération, urwo rubyiruko rwari barimo, abo ngabo nibo bagoshoboraga kuzakomeza bakabajyana noneho na Kalebu na Yosuwa, bakagera i Kanani. Kuko Imana yarabayoboye, bagiye i Kanani. Bageze i Kanani, byari ngombwa yuko ya masezerano bari barabugiriye, Imana yaragiranye n'ubwoko bwayo ku musozi Sinayi, uwo masezerano yongera agasubirwamo. Ayo masezerano yabereye mu kibaya cyitwa Shishemu. Muri ayo masezerano agiye kuba mu kibaya cyitwa Shishemu, niyo tubibona mu mubare ku gice cya 26, ngo nuko bagiye muri icyo kibaya bamwe bajya ku ruhande rumwe n'abandi bajya ku rundi, ku buryo noneho ngo
babaga bashobora kuba bose kumva ibyo Yosuwa agiye kubabwira, aho yari mu kibaya ari kumwe n'abatambyi n'isanduku y'isezerano ya yindi niki iri mu bya bihamya bagiye kongera kubasubiramo, bagiye kongera kubasomera. Aho ngaho ngo basomera amasezerano, bababwira yuko nibaramuka bitondeye iby'Imana yababwiye ko ngo bazagumye kuba ubwoko bw'Imana, kandi ko bazaba ubwoko bw'Imana, Imana ikazaba ikujya kubayobora. Ariko noneho ngo nibaramuka babyanze bagacumura, bazatandukana n'Imana, noneho Imana izabarekera mu maboko y'abanzi babo, yaba abanyamahanga batubaha Imana. Kuko ni ukuvuga ngo hari ibihande bibi, ni ukuvuga ngo muremera gukorera Imana, ndabana namwe, niko Imana iri kubabwira. Ariko niyo mwanzi no mukaba mwumva mushobora kwishyira intekerezo zayo mukumva mwishakira ibyo bigirwamana, nzabareka mu bisange, ariko mwizirengere ingaruka zizabaho. Ibyo kandi niko byagiye biba mu bihe byatagiye, igihe cyose babaga batari kumvira iby'Imana ibabwira, Imana kugira ngo bibutse neza ko ibyo babwira kuko itari kubakinisha, yarekaga abo mahanga abegereye, yarayabatezaga akaza akabarimbura. Noneho muri uko kuko babona bibakomereye, niho batabazaga bakavuga ati rwose watubabariye, Imana ikababarira, ikavuga ati ndongera noneho ndongenda bababariye, bikaba byagumye kubabereke isomo. Ariko none barongeraga, ntabwo byatindaga, barongeraga nyuma bakongera bakagira ati bakongera bakagoma. Numve ko abantu tumeze nuko abantu turi muri uko kugoma. Nanone ngo Imana ikongera ikabateza abanyamahanga bakongera, ni ukuvuga ngo yavanagaho rwa ruzitiro yabaga yabahaye rwo kubarinda, ikavuga ati noneho reka n'uburinzi bwanjye mbuvane maze murebe ikibazo bibaho. Ubwa burinzi bw'Imana bwamara kubavaho, kuko bakongera bagahura n'izo ngorane, bakongera abanyamahanga b'Abafilisitiya n'abakibazo abo bose bakabatera, bamara kubatera bakongera bagahindura umushyitsi, bagatabaza. Imana mu rukundo rwayo ikongera ikabatabara. Ariko kiriya gihe noneho bagiye hafi kuzajyana mu Babuloni, Imana ngo yahagurukije abagaragu bayo, yahagurukije Yeremiya arabihanangiriza, Ezekiyeli nawe yarabaraza, abo bose yahagurukije, ndetse na Yesaya yari yarabanje kuba aricyo babwira, nawe abwira ati nyaboneka nimugaruke, dore muri kubona mumaze kugoma, muri kugera kure. Ndagira ngo dusoma amagambo makeya yo kugira ngo turebe noneho icyo gihe cyabanjirije ko bajya kujya mu Babuloni, kugira ngo tuze twinjira mwanya no kuri icyo gice cya mbere cya Daniyeli, kugira ngo turebe impamvu bagiye mu Babuloni. Ntabwo dusoma amagambo menshi cyane, ndagira ngo mbibutse yuko ubwo ubwoko bw'Isirayeli bwari bwaragabanyijemo ibice bibiri. Hari bwagize bwigabanyamo ibice bibiri, bumaze kwicamo ibice bibiri habaye amami 10 yari ari mu majyaruguru. Ubwame nako Isirayeli amajyaruguru habaga hari imiryango 10, noneho mu majyepfo hari Yuda na Benyamini. Noneho twita mu Gifaransa baba Royaume du Nord, Royaume du Sud. Abo ngabo bari mu majyaruguru, yari wo bitaga Isirayeli, abandi bitwa Yuda. Abo bageze nabo bagomba kugomera Imana. Abo ngabo niba abandi baribyuze muri cya gihe cya Eliya na Jezabeli na Akabu. Abo ngabo nibo bakomeje kujya bagenda no bajya barwaye bayanga iby'Imana, bakongera bakagaruka, nabo bose Imana ikabahana. Noneho dusoma muri Yesaya ku gice cyaho, Yesaya igice cya 45, ndumva ariho biri amagambo ari inyangane gatoya bamwe ndebe neza. Akwiciye mu 5 tubiri byakuro ya ntabwo ari hano nshaka kubabwira, ahubwo turasoma
Yesaya igice cyaho cya karindwi, igice cya karindwi ni igice cya karindwi, igice cya 55 batubwira by'umwami Kuro, ntabwo nashaka kuganisha ahubwo igice cya karindwi. Igice cya karindwi turabona ukuntu ubwoko bw'Isirayeli ni ukuvuga ngo ubuyuda ubwoko bw'Isirayeli bwari buhanganye nabo n'ubuyuda, ubwo ni hagati yabo bari gusubiranamo. Mwumve nanone ubwo cyari byarabaye noneho ubwoko bw'Abisirayeli haruguru bari ubwami bw'imiryango y'icumi, bo noneho baravuga bati reka ahubwo tujye gutera koko ubuyuda, noneho kuko iyo ntambara ari hagati yabo. Noneho abo Bisirayeli bo bitabaza Abasiriya bari barabaturanyi babo babandi twagumye kuvuga ngo n'abanyamahanga. Noneho bagirana imishyikirano nabo banyamahanga kugira ngo bajye gutera bajye gutera abayuda, navuga abavandimwe babo. Noneho umwami wari uri icyo gihe n'uwitwa Akazi. Uwo mwami Ahazi abonye ibyo bigiye kuba, yabyumvise ahinda umushyitsi, ndetse n'ubwoko bwose nabwo buhinda umushyitsi, bati ntabwo biraba ari abantu baraduteye, baragenda bitewe bafite ingabo nyinshi. Reka dusome amagambo nk'uko ibyo banababwiye. Ku ngoma ya Ahazi mwene Yotamu mwene Uziya umwami w'Abayuda, Resini umwami w'Isiriya na Peka mwene Remaliya umwami w'Abisirayeli baratabaranye batera i Yerusalemu kuharwanya, ntibahashobora. Abantu babwira umuryango wa Dawidi bati Abasiriya buzuye n'Abefurayimu, maze umutima wa Ahazi n'imitima y'abantu be irahungabana nk'uko igiti byo mu kibira bihungabanywa n'umuyaga. Uwiteka aherako abwira Yesaya ati sohoka nonaha ujyane n'umwana wawe Sheyari Yashubu usanganire Ahazi, murahurira aho umugende w'amazi y'ikidendezi cyo haruguru ugarukira kiri ku nzira yo ku gisambu cy'umumeshi, maze umubwire uti wirinde uhumure, witinya kandi we gukurwa umutima n'uburakari bw'inkazi bwa Resini n'Abasiriya n'ubwa mwene Ramaliya, bameze nk'imishimu ibiri y'imuri zicumba. Nuko Abasiriya n'izicumba, kuko Abasiriya n'Abefurayimu na mwene Remaliya bagufitiye imigambi mibi, bavuze ngo nimuze duhaguruke dutere i Buyuda, tubakure umutima, tuhace icyuho, twiyimikire mwene Teberi abo mwami wabo. Ariko Uwiteka Imana ivuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora, kuko umutwe w'Isiriya ari Damasiko, n'umutwe w'i Damasiko ukaba ari Resini, kandi imyaka 65 itarashira Abefurayimu bazatagarana babe batakibaye ishyanga. Ahangaha Imana ihaye uyu mwami Ahazi, imuhaye amagambo yo kumukomeza, iramubwira uti atabo ngabo bose nubwo bafite umugambi wo kukurwanya wo kugira ngo babagutere, humura ntacyo uzaba,
ndetse noneho kubera abo Bisirayeli bari bagiye kugambana, bagiye gufatanya nabo ba Siriya, bo ati mu myaka 65 gusa ntabwo bazabakiriye ishyanga, nzabatatanya. Muri uko kubatatanya hari bagiye gusohora bwa buhanuzi buri muri mubare w'icya 26, ni ukuvuga ngo ya masezerano bari barasezeranye muri cya kibaya cy'Ishemu, ya bindi yari yarababwiye yuko nibaramuka basuzuguye ko Imana izabarekura, izabareka baka mu maboko y'abanyamahanga, ibyo nibyo byari bigiye kubaho. Noneho twibutse yuko bari barahawe igihe kinini cyane cyo kugenda Imana ibakubita akanyafu, nyuma yaho ikababwira iti noneho murananiye, ndabaretse neza. Ahangaha Abisirayeli koko mu mwaka wa 723 mbere y'ivuka rya Kristo, ubu bwoko bw'Isirayeli imiryango 10 ariho dusoma tugira ngo ariho bitwa Abefurayimu, abo ngabo Abasiriya babajyanywe n'iminyago, Abasiriya babajyana n'iminyago, barabatatanya burundu. Abo ntabwo bongeye kugaruka kundi, bongeye kubishanga kundi, kuko ijambo tumaze kurisoma hano muri kuri umurongo wa 8. Ubwo ngubwo uri kuvuga ngo muri icyo gihe hari hasigaye ubwoko bw'Isirayeli yonyine, nako bw'Abayuda nibo bwari busigaye. Ni ukuvuga ngo abo babaga mu ubwami bw'amajyepfo, ubu nibo bari basigaye bonyine. Abo ngabo nabo ni ukuvuga ngo ibyo byari bibaye kuri bene wabo b'amajyaruguru, ko umwami Ahazi bagombaga kubishyira mu ntekerezo, bakavuga ati koko ibi bintu bibaye byagombye kutubera isomo, natwe tugahindukira. Ariko icyo ushaka kugira ngo turebeho gatoya ni uko uwo mwami Ahazi yari ariho mu gihe n'ubundi Ubuyuda nabwo bwari bwaratangiye rwose kwanga Imana, baragiye kure cyane y'Imana. Niho tubona yo mu magambo cyuko uyu umwami Manase, turebeye ku byo ku ngoma, igikorwa byo ku ngoma ku gice cya 36, tusoma amagambo makeya nanone adufasha kumva ikibazo cyari kiriho icyo gihe. Byo ku ngoma igice cya 36, igice cya 36 yo ku ngoma ya kabiri, ni ngoma ya kabiri, yo ku ngoma ya kabiri igice cya 36. mbere ko tubanza turebe ibi byabaye ibyari bigiye kuba kuri Ubuyuda, nabyo ni ibintu Imana yaragize ite, yari yarahanuye, byari bigiye kuzabaho. Nidusoma tubanza dusoma igice cya 33 duhere ku murongo wa 10, ku murongo washaka mugenda mumwe mwazisomera muhere ku gice cya 33. Nuko uyu mwami Manase yakoze ibyangwa n'Uwiteka cyane. Reka dusome kuri murongo duhere ku murongo reka tunyuremo gatoya twihuta, kuko ntabwo twakumva neza aho injyana yabyo aho bituri guturuka. Kuri umurongo w'igice cya 33 twasoma twihuta. Manase ubwo yatangiraga gutegeka yari amaze imyaka 12 avutse, amara imyaka 55 i Yerusalemu ari ku ngoma. Ariko akora ibyangwa n'Uwiteka, akurikiza ibizira bikorwa n'amahanga Uwiteka yirukanye imbere y'Abisirayeli.
kuko yongeye kubaka ingoro zashenywe na Hezekiya, akubakira Bayali ibicaniro, akaremera na Ashera, akaremya ingabo zo mu ijuru zose akazikorera. Murumva agiye gukora ngo nibyangwa n'Uwiteka. Ibingibi bya Bayali na Ashera, twibuke yuko abisirayeli babandi bwa bwoko bw'amajyaruguru, ya miryango 10 yari mu y'amajyaruguru, bari ku gihe cya Eliya, igihe uriya Ezebeli na Akabu nabo ibyo bari barubatse n'abarubakiye Bayali na Ashera, izo mana zabaga zaravuye hehe? Ni ibigirwamana byabaga byaravuye muri abo mahanga bakikije, muri iyo mahanga ya za Babuloni, izo zari ziri hirya yabo muri bihugu byabo by'Iburasirazuba, ndetse n'Abasiriya, bose bari bafite ibyo bigirwamana. Noneho ngabo urumva ko ari gukora ibyangwa n'Uwiteka cyane. Reka ntabwo mumeze ngo duhita dusubikira kuri umurongo wa 15 wa 10. Uwiteka aburira Manase n'abantu be, ariko ntibabyitaho. Bahawe ubwo ni kuri umurongo wa 10, bahawe imiburo, ariko nabwo ntibabyitaho. Nicyo cyatumye Uwiteka abateza abatware b'ingabo z'umwami wa Ashuri, bagafata Manase bakamushyira mu mihama, bakamujyana i Babuloni bamubohesheje iminyururu. Maze ageze mu makuba, yinginga Uwiteka Imana ye, yicishiriza bugufi cyane imbere y'Imana ya basekuruza, arayisaba. Nuko Imana yemera kwinginga kwe, yumva ibyo asabye, imusubiza i Yerusalemu mu bwami bwe. Manase aherako amenya yuko Uwiteka ari we Mana. Uyu Manase, ibi byabaye mu mwaka wa 677 mbere y'ivuka rya Kristo, mbere y'ivuka rya Yesu. Aha hantu urabona ko agiye aziritswe, bamujyanyeho umunyago, ariko none hari ikintu Imana yakoze, yaramuretse ingoma ye, ntiyagira undi mwami ujyaho wundi, ngo noneho yagize umwanya wo kwihana no kwiyasaba Imana imbabazi. Imana irongera igite mu rukundo rwayo, irongera iramugarura. Uyu none nawe yemera ko ngo Imana koko arayigarukira. Aya mateka tubonye aha ngaha tuzongera tuyabone, yenda mwaza cyangwa mwandita munayisomera. Nuko muri uriya mwami nanone w'i Babuloni Nebukadineza, nawe niko byamugendekeye. Yabwe harumwe akajya kurisha, akajya kuba akaba nk'inyamaswa, akatondaho n'urume. Nawe ngo yagize aho agira ate, yemera ko Imana ya Daniyeli ari Imana y'ukuri. Ariko noneho ngo Imana nayo yarongeye, akimara kubyemera, Imana yarongeye mugarura ku ngoma ye. Ngo yasanze n'ingoma ye ntawe waragize ayikoraho. Umva ukuntu ibintu by'Imana amateka agenda yisubiraho. Ibi ngibi nabyo hari icyo biri kutwereka yuko n'ubundi nibyo ukuntu amateka agenda yisubiraho n'ibi turi kugenda dusoma, cyangwa se n'ibera tuba twarasomye mu gihe cya kera, byose biba bizagenda byisubiramo cyane, ndetse cyane cyane muri iki gihe cya nyuma tuba tugomba kuzabyegera amateka kuba agomba kwisubiraho. Uyu mwami rero wa Manase wakozwe n'ibyangwa n'Uwiteka. Uyu nguyu niwe n'ubundi wishe umuhanuzi Yesaya. Muri gukora ibi byose yakase ijosi Yesaya, umuhanuzi w'Imana yari yarabahaye kugira ngo ategure ubwoko bw'Imana, ababwire amagambo yo kubagarura mu nzira. Noneho nyuma ya Manase, ubwoko bw'Imana nanone icyo gihe bwari bwaragutangiye, nanone bwari bwaramaze kubakira za Bayali na za Ashera, baratangiye gusenga ibigirwamana. Imitima yabo yari yarashegeshwe kwa kwizera kwabo kwarajuhubanganye, ku buryo n'ubundi batashoboye kugira ngo bongere kuko bagaruke mu nzira ko bikwiriye. Ahubwo icyo tubona nuko kuri iki gice cyaho
nyuma yaho uyu mwami Manase yaje kuzasimurwa n'umuhungu we Amoni. Uwo muhungu we Amoni nawe yakoze ibyangwa n'Uwiteka, bakomezane mu nzira ya se. Ariko noneho umwami Josiyasi waje kuzakurikiraho, niyo tubona ku gice cyawo cya 34, uyu mwami Yosiya, mu gifaransa tubita Josiyasi, ubwo ni mu kinyarwanda ni Yosiya. Uyu mwami Yosiya we yakoze ikintu cyo kongera kugarura ijambo ry'Imana, ngo ndetse nibwo yabonye bari gusana, ngo abona yuko ngo igitabo cy'amategeko y'Imana nacyo batari bazi yo cyajugunywe, ngo bari gusana inkike barakibona no barakigarura. Nubwo ngo yagiye gisomye, agisomera bose bari kumwe, abakuru bari aho ngaho, ngo noneho ngo agarura ikintu cyo kwivugurura, agarura ibyo byo kubaha Imana, abagarura mu nzira. Ariko nubwo kubagarura mu nzira, ibyo nabyo ngo ntabwo byakomeje, kuko noneho kuri kiriya gihe cy'uriya mwami Ahazi twabonye, igihe yari ari guhinda umushyitsi, muri kiriya gihe yari ari gusubiranamo na bene wabo bayobora bari bari mu majyaruguru, muri kiriya gihe nabo bari barongeye barasubiye inyuma. Uyu mwami Ahazi niho tujye kusoma amagambo makeya nanone atwereka ukuntu byari bimeze. Ahangaha ndagira ngo ariho tubone tubonamo n'ibituma bajya muri Babuloni. Ariko ahangaha murumva ko ubwo Ahazi ari kuza akurikira Yosiya, Yosiya yaje akurikira Amoni, Amoni yaje akurikira Manase. Ni ukuvuga ngo hariya turi kubona ko kuva kuri Manase ubwo bwoko bw'Imana ntabwo bwari buri kugenda bugira bute burushaho kugenda butandukana n'Imana, burushaho kujya mu buyobe kure cyane rwose, barushaho kujya kure y'Imana cyane. Ni ukuvuga ngo bari kurushaho intekerezo zabo kuzerekeza ku bigirwamana. Ibyo bigirwamana byari biri hehe? Byari bya bindi by'i Babuloni. Ariko twibuka bya masezerano Imana yari yarabahaye, yaravuga ati nimwemera nimunyumvira nzaba Imana yanyu, namwe muzaba ubwoko bwanyu. Ariko none nimuntera umugongo mugashaka kwigira muri ibyo bigirwamana, mushyiraho intekerezo zanyu, nzabareka maze mubisange nyuma yaho, kandi muze mwirengera ingaruka zizabibaho. Reka dusome gato twumva amagambo ku igice cya 36. Maze abantu bo mu gihugu bajyana Yohazi mwene Yosiya, bamwimika ingoma ya se i Yerusalemu. Yohazi atangira gutegeka yari afite imyaka 23 avutse. Amara amezi 3 i Yerusalemu ari ku ngoma. Umwami wa Egiputa amukura ku ngoma i Yerusalemu, atangisha abo mu gihugu itaranto z'ifeza 100 n'itaranto imwe y'izahabu. Maze Neko umwami wa Egiputa yimika mukuru we ngo abo umwami w'Ubuyuda i Yerusalemu, ahindura izina rye amuhimba Yehoyakimu. Uyu mwami Yohazi yaraje ari gusimbura Ahazi, ariko murumva ko yakoze n'amezi angahe gusa. Iby'ingoma byerebye ntabwo byitayeho cyane, kuko na amezi 3 yonyine gusa, amezi 3 yonyine. Noneho Abegiputa nabo barabatera, baraza bahita mukuraho, noneho bamusimbuza uyu mukuru we. Uyu mukuru noneho ahita bamuha izina, bahita bamwitira irindi zina, Yehoyakimu. Nuko uwo ahera ko ajyana murumuna we Yohazi mu Egiputa. Yehoyakimu atangira gutegeka yari amaze imyaka 25 avutse. Amara imyaka 11
i Yerusalemu, ariko ku ngoma akora ibyangwa n'Uwiteka Imana ye. Hanyuma Nebukadineza umwami w'i Babuloni aramutera, amubohesha imihama, amujyana i Babuloni. Kandi Nebukadineza ajyana ibintu byo mu nzu y'Uwiteka i Babuloni, abishyira mu rusengero rwe rw'i Babuloni. Ariko indi mirimo ya Yehoyakimu n'ibizira yakoraga n'ibyamubonekagaho niho byanditswe mu gitabo cy'abami n'Abisirayeli n'Abayuda. Maze umuhungu we Yehoyakini yima ingoma ye. Yehoyakini atangira gutegeka, yatangira gutegeka yaramaze imyaka 18 avutse, amaze amezi 3 n'iminsi 10 i Yerusalemu ari ku ngoma, akora ibyanga n'Uwiteka. Umwaka utashye Nebukadineza aratuma ngo bamuzanire i Babuloni, hamwe n'ibintu byiza byo mu nzu y'Uwiteka. Yimika mukuru we Sedesiya ngo abe umwami w'Ubuyuda ya Yerusalemu. Twibukiranye neza ni ukuvuga ngo kuva kuri umwami Manase habayeho Amoni nawe yagakora ibyangwa n'Uwiteka. Hakurikiraho Yosiya we agerageza kugarura abantu mu nzira, ariko nyuma yaho uriya Ahazi nawe aza akora ibyangwa n'Uwiteka. Noneho tubona uriya Yehoyakimu nawe aza arushaho no akora ibyangwa n'Uwiteka. Haza noneho Yoyakini, uwo muhungu nawe akora ibyangwa n'Uwiteka. Noneho tujya ku nyuma witwa Sedesiya, niyo tugezeho. Ubwo turi kubona abami bangahe? Abami 7. Impamvu ndi kubabwira ibyo by'abami 7 nuko nituzagomeza kugenda twiga ibi tuzabigarukaho, tuzabona impamvu zabari abami 7. Ntabwo ibintu by'Imana ntabwo bibaho ngo kuki batabaye 8 cyangwa se 9. Oya, hariya kuri kiriya gihe ubwoko bw'Ibiyuda nabwo bwari bavanyweho umudendezo wabo cyangwa se ubusugire bwabo. Ni ukuvuga ngo kuva kiriya gihe ntabwo ubwo bwoko bw'Imana ntabwo bongeye kubishyanga. Bari bagiye kuba nyine mu gihe cyo kugumya gutegekwa n'andi mahanga, nta busugire, nta bwisanzure bafite kuva kiriya gihe cyose. Ndetse tuzabibona nuko twajya kwiga n'ubuhanuzi, tuzabona ko ndetse ibyo kintu uvuga ngo byaranakomeje kuzagenda tugera kujya cya nyuma. Ntabwo bongeye kubishyanga rikomeye nk'uko byaba birasezeraniwe nuko bagomba kuba ubwoko bw'Imana, Imana ikabana nabo. Icyo gihe byari byarangiye kugira ngo babashe kuba bishyanga ryigenga. Noneho ku ngoma ya Sedekiya atangira gutegeka yamaze imyaka 21 avutse. Ategeka Yerusalemu, amara imyaka 11 i Yerusalemu ari ku ngoma. Akora ibyangwa n'Uwiteka Imana ye, akora ibyangwa n'Uwiteka Imana ye, ntiyicishije bugufi imbere y'umuhanuzi Yeremiya ubwo yamubwiraga ibiva mu kanwa k'Uwiteka. Kandi agomera umwami Nebukadineza yari yaramurahiriye Imana, ahubwo agamika ijosi yinangira umutima ngo adahindukira Uwiteka Imana ya Isirayeli. Aha ndashaka kugira ngo twibukiranye yenda twambitse, ntabwo nabikije akarongo cyane, nuko muri kiriya gihe buriya bwoko bw'Isirayeli muri kiriya gihe bari kugomera Imana. Uhereye igihe kiriya gihe Nebukadineza yabateraga kuri uriya Yehoyakimu uriya, ntabwo twabisomye byose, ntabwo muri iki gice twabibaye tubwiyeho neza. Nuko nawe yaje gusaba Imana, yaje
kwicisha bugufi imbere ya Nebukadineza. Nebukadineza aramureka aravuga ati noneho wowe sigara hano, ariko noneho ni ukuvuga ngo mugiye kujya mumpa amahoro. Bagomba kujya batanga amahoro, bari bagiye bagomba kujya bagira ibyoherezo, amaturo bagomba koherereza umwami. Ubwo noneho ngo bageze aho bariya Yoyakimu muri umuhungu we aza kwigomeka. Yigometse biba ngombwa noneho Nebukadineza aramuyohereza aravuga ati mufate no mumuzare kandi muzane n'ibindi bikoresho byari byarasigaye biri mu ngoro y'umwami wizana. Nabyo ngo baragiye barabifata, bimwe barabimenya n'ibyo batamenye barabizana, baramujyana bamwita mujyana i Babuloni. Ariko noneho bamusimbuza iki mukuru we Sedesiya. Uwo Sedekiya abaye uwo nawe noneho ngo Yeremiya yaramubwira ati nyaboneka ayo mahoro mugumye muyatanga. Ariko nawe agira ate nawe arigomeka. Muri uko kwigomeka birakaza Nebukadineza aragaruka ku nshuro ya gatatu. Ahangaha ikintu ushaka kugira ngo dutsindagira none rero tuzabibonaho nkuko nababwiye. Aha turi kugenda tubona amagambo, ibintu bimwe bizadufasha kuzagenda dusobanukirwa n'ibyo turi kugenda twigaho tuzabona nyuma mu gihe cya nyuma. Nuko ara tumaze kubona bari abami barindwi, noneho hari abami batatu ba nyuma. Muri abami batatu ba nyuma ariho igihe bari ku gihe cya Nebukadineza, turabona yuko bajyanywe mu kubajyana i Babuloni, bajyanywe inshuro eshatu. Ziriya nshuro eshatu cyangwa se bari abami batatu nabwo hari ibyo tuzabyigiraho, hari ikintu tuzabibonaho tuzagenda twigira imbere. Nabyo tuzirikane ko byabaye inshuro zingahe? Byabaye inshuro eshatu. Noneho ikindi cyakurikiyeho ngo nuko kandi abatambyi bakuru bose n'abantu baracumuraga cyane, bagakurikiza ibizira byose bikorwa n'abanyamahanga, bakanduza inzu y'Uwiteka yari yereje i Yerusalemu. Uwiteka Imana y'abasekuruza ikabatumwaho intumwa zayo, ikazinduka kare igatuma, kuko yababariraga abantu bayo n'ubuturo bwayo. Yawohererezaga abo bantu kubaburira, kubera ko yarebaga mwibuka ukuntu yari yarubakishije iriya nzu Salomo yari yarubatse, ukuntu yari yarahaye imigisha, avuga ati kubwa aha hantu hari hubakiwe kuba icyitegererezo cyanjye ko ari ahangamba, kugira ngo abantu bose bamenye gubikiraho intekerezo. Ariko noneho hari gusiribanga, dore ko hari gukorerwa ibyangwa n'Uwiteka. Maze kubwo urukundo yagiriraga iyo ngoro yayo, nubwo yagiriraga abantu bayo, ubwoko bwayo, ikagira batuma abahanuzi. Ku murongo wa 16, ariko ngo bagashinyagurira intumwa z'Imana, bagasuzugura amagambo yayo, bagaseka abahanuzi bayo, kugeza ubwo Uwiteka yarakariye abantu be, uburakari ntibabona uko babukira. Ahangaha Imana nayo noneho yarabinginze, yabinginze bose ngo ariko baranze. None igiye gushyiraho, igiye guca iteka, nta kindi ishobora kubakorera kindi gisigaye. Ku murongo wa 17, ngo nicyo cyatumye abateza umwami w'Abakaludaya, akicishiriza abasore babo inkota mu nzu y'ubuturo bwabo bwera, ntababarire umuhungu cyangwa umukobwa, umusaza cyangwa se umusaza rukukuri. Abo bose arabamugabiza. Ku murongo wa 18, kandi ibintu byo mu nzu y'Imana byose, ibinini n'ibito, n'iby'ubutunzi byo mu nzu y'Uwiteka, n'iby'ubutunzi bw'umwami n'iby'abatware be, ibyo byose abijyana i Babuloni. Maze batwika inzu y'Imana, basenya inkike ya Yerusalemu,
batwike inyumba zaho, barimbura ibintu byaho byiza byose. Abacitse ku icumu Nebukadineza abajyana i Babuloni, kandi bahinduka imbata ze n'izahabu, bahinduka imbata ze n'iz'abahungu be, kugeza ku ngoma z'abami b'Ubuperesi. Bisobanurwa ngo kugeza ubwo igihugu kizaba kishimira amasabato yacyo, ngo ijambo ry'Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Yeremiya ribe risohoye ku bw'iminsi yose, cyabereye umusaka, cyajiririje isabato kumara imyaka 70. Ni ukuvuga ngo bajyanywe i Babuloni bamaze imyaka 70, ariko ibyo byose icyo tumaze kubona ahangaha ni uko bari birengagije imiburo bahabwaga. Aha turi kubona ibi byabaye kuri kiriya cya Yerusalemu. Nimuzafata kandi kanya mukagera mukareba ibyabaye ku mwaka ugusenyuka kwa Yerusalemu mu myaka 70. Ibi birunga byabaye muri iyo myaka muri 587 muri mbere y'ivuka rya Yesu. Ariko noneho nyuma ya Kristo none muri ya myaka 70 Yerusalemu yongeye kuzasenyuka. Ariko ni muri tureba neza kuri babwira ngo amateka yisubiramo, muzasanga byatubye nayo isenyuka nabyo bifite gisano. Aho ngaho mu gusenyuka kwa Yerusalemu mwaka 70 kandi none nidusoma igice cya Matayo igice 24 batubwira ko gusenyuka kwa Yerusalemu muri myaka 70 nabwo ari ishusho y'ibizaba none byo kurimbuka kw'isi. Ni ukuvuga ngo dushatse neza twita tubona yuko turi gufata biriya bintu byabaye muri kiriya gihe tukabihuza tukabijyana bigahura n'ibiriya byabaye muri 70, nanone tukongera noneho Yesu akaba atubwira no muri Matayo 24 ko ngo no kurimbuka kw'isi nanone niko bizaba bimeze. Ni ukuvuga ngo hari ibintu turi kwiga hariya tugiye kureba muri kiriya cy'itangiro ry'igitabo cya Daniyeli, kandi nanone kiri kutwereka n'ukuntu nanone mu kurimbuka kw'isi yako bizarangira. Reka noneho twihutire gatoya, ndabona nafashe umwanya munini, ariko byari ngombwa numvaga ko tugomba kubanza tugasasira iki kigwa tugiye gutangira cy'ubuhanuzi, tugiye guzatangira n'igihanuzi bwa Daniyeli. Noneho nari amagambo tuba twabonye ukuntu bigenda byongera bikisubiramo, bizahita bidufasha kuzahita tubona none muri iki gihe cya nyuma turimo, ubwo turi kwiga muri twongera kugaruka kongera gusura kuri ubutumwa bw'amarayika batatu, tugera ku butumwa bw'amarayika wa 2 n'ubutumwa bw'amarayika wa 3, none tugahita tubuhuza n'ubwo butumwa bw'amarayika, tugahita tubihuza n'icyo gihe cya nyuma turimo, icyo gihe cya nyuma cy'urubanza. Ariko urubanza turi kwiga hari mu butumwa bw'amarayika batatu bwo ntabwo hari icyo twita urubanza twakwita byo kurobanura, byo gutoranya, ari byo buriya tubona biri mu butumwa bw'amarayika batatu. Kiriya gihe cya nyuma cy'urubanza ni kiriya gihe cyo gutoranya, cyo gushyiraho ikimenyetso ab'Imana yemeye. Noneho ibi byo turubona by'urubanza hariya, ibi byabaye byo guca iteka, byo ni bya bine none byo twita ngo mu Gifaransa bavuga ko ari jugement executif. Ni ukuvuga ngo umwanzuro ndakuka ubutanzwe, uwo mwanzuro ndakuka twebwe noneho mu butumwa bw'amarayika batatu uwo mwanzuro uzaba ubwo Kristo avuze ati uwera agumye yera, wanduye agumye yanduye, birarangiye, igihe cy'imbabazi kirangiye. Ni ukuvuga ngo igihe ubutumwa bw'imbabazi bizaba kirangiye. Reka twihutire kureba icyo gice cya mbere cya Daniyeli, nicyo tureba amagambo amwe nanone ariho tugiye kufatanyiriza hamwe. Twihutira turagerageza kubinyuramo twihuta kuko igihe cyarabaye kirekire kwihuta cyane. Muri uku ibi byo kujyanwa i Babuloni nk'uko twari tumaze kubibona, ni uko harimo ikintu gikomeye cyane. Habayemo ikintu cyo kwirengagiza imiburo, habayeho n'ikintu cyo guca iteka kw'Imana.
noneho kandi ikindi tujye kureba nuko muri bariya bose twabonye ko ngo ubwo Sirage Sedekiya yaraje nako yaragiye kujyanwa i Babuloni, icyari kigiye kuba nuko muri biriya mirimo bagendaga bajyanwa, hari bamwe nyine kuko bicwaga, ariko hari n'abandi bagize bate batashe barokotse iyo nkota yari kubatsembaho, noneho bajyanwa i Babuloni. Abo bose nabwo turabona ibyabo, nabyo tuzabona uko tuzabisobanukirwa neza nuko tuzagenda turushaho kugera imbere. Reka turebe nuko ngo muri kiriya gice cya mbere harimo ntabwo byose tuzagira ibisoma byose, muzagenda muzabigera mubikurikiranya mubisomera, nuko turabona ko habayeho kiriya kintu cyo kugotwa kwa Yerusalemu nk'uko twabibonye mu mwanya, nuko habayeho kugotwa inshuro, habayeho kugotwa kwa Yerusalemu, ariko noneho muri uko kugotwa baza kuzajyanwa i Babuloni mu byiciro bitatu. Ibyo turiza kwisoma muri Daniel ku gice cyaho cya mbere, turabibonaho muri Yeremiya ku gice cya 25 na Ezekiel ku gice cya 12, turabona amagambo mwanya turasoma. Abajyanywe i Babuloni ku ikubitiro, turaza kubona none ko hari abajyanywe i Babuloni ku ikubitiro rya mbere. Turabona ko na Daniel none na bagenzi be bari bamaze kujyanwa i Babuloni, abagiye mu ikubitiro rya mbere, hari bari Daniel na bagenzi be batatu, ubwo babaye 4. Nabwo tuzabona icyo ubusobanuro impamvu ari 4 nabyo bura bifite ubusobanuro, tuzabona twimbika nidukomeza nuko ngo 3 kwiyongeyeho 1 bakaba 4, ibyo nabyo byose bifite ubusobanuro bwabyo, tuzabona muri icyo bitubwira muri iki cyanyuma. Daniel na bagenzi be birinze kwanduzwa n'iby'i Babuloni. Ibi nabyo biratwereka yuko urugero rw'abariya bandi byo kuguye mu kwirinda kwanduzwa n'iby'isi, abo ngabo b'i Babuloni. Ikindi tubona nuko ngo nyuma y'imyaka 3 bari kwigishwa bagaragaje ubuhanga budatangaje. Abo bana uburyo bari bakiri batoya, ibyo nabyo byagumye kubafasha, bituma barushaho kugenda bagira bate, barushaho gukura, ariko nanone hari ikintu cyatumaga n'ubundi nanone barushaho gukomeza bashikama ku masezerano y'Imana abubatse. Kandi twongera tureba iki kwa kwizera bagumye gutozwa bakiri batoya n'ibyo Imana yajyanaga ibakora, bigatuma barushaho kugenda bakomera. Ibi rero noneho icyo tubona nuko ngo aya mateka agenda yisubiramo, biratuma duza kubona yuko kuri muri ubu kujyanwa mu bunyagwi bwa Babuloni, nkuko mu mwanya nari mbaze kubibereka yuko biriya byabaye muri kiriya gihe, tubongera tukabuzana amateka y'ibyabaye mu mwaka wa 70, kandi biriya byabaye mu mwaka wa 70 muri Matayo 24 bakatubwira ko ngo bihura n'igihe cya nyuma, ukuntu igihe cya nyuma cyaba bimeze. Aha turabona yuko cyuko ibyo harimo inyigisho nyine zikomeye ziri kutwereka iki gihe cyacu cya nyuma turimo, cyane cyane ku byerekeranye n'uburyo imiburo duhabwa tugomba kwitondera, n'ikindi nanone cyerekeranye no guca ku iteka, uburyo Imana nanone ibwira abantu ati igihe cyanyu kirarangiye, igihe cy'imbabazi, igihe nabihangane kirarangiye. Turihuse rero nuko turebye kuko kwa Yerusalemu, nuko twasoma ku gice cyaho cya mbere, ubwo tugiye kureba igice cya mbere cya Daniel ku murongo wa hambere, tubwira ko ngo mu mwaka wa 3 Yehoyakimu umwami w'Abayuda ari ku ngoma, wa wundi Yehoyakimu waje ari gusimbura Ahazi, ariko umwami ari ku ngoma, Nebukadineza umwami w'i Babuloni yateye Yerusalemu arahagota. Uwiteka Imana amugabiza Yehoyakimu umwami w'Abayuda hamwe n'ibintu bimwe byo mu nzu y'Imana, abijyana mu gihugu cy'Ishinari. Igihe bavuze Ishinari ni hahandi Babuloni, mu rusengero abijyana mu rusengero rw'Imana ye, maze abishyira mu nzu y'ububiko bwayo. Ni ukuvuga ngo ibyari ibyera by'Imana noneho bigiye
kubera ko abari babishinzwe batashoboye kubisigasira uko bikwiriye, ahubwo ibyera by'Imana kubera ko n'ubundi bo bari baratangiye gushyira intekerezo zabo bazerekeza ku bigirwamana. Ni ukuvuga ngo ibyo byitwaga ibyera by'Imana, Imana ishatse kubereka ko nabyo bishobora kugira bute bigiye kubona ako gasuzuguriro, nabyo bikajyanwa muri iyo nzu y'ibigirwamana y'urwo rusengero rwa Nebukadineza. Ni ukuvuga ngo urwo rusengero nta rundi ni rwa rusengero rwo mu bigirwamana. None muri dusomye muri Yeremiya ku gice cya 25 ho batubwira yuko mu mwaka ho batubwira ko abayuda bagomba kuzamura imyaka 70 aho bari mu Bakaludaya. Mu mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda, hari no mu mwaka wa 1 wa Nebukadineza umwami w'i Babuloni, ijambo ryaje kuri Yeremiya ryerekeye ku bantu b'Ubuyuda. Iryo umuhanuzi Yeremiya yabwiye ubwoko bw'Ubuyuda bwose n'abatuye Yerusalemu bose ati, uhereye ku mwaka wa 13 wa Yosiya mwene Amoni umwami w'Ubuyuda ukageza none, maze imyaka 23 ijambo ry'Uwiteka rinzaho, nkavugana namwe, nkazinduka kare nkababwira ariko ntimwumva. Uwiteka yabatumyeho abagaragu be bose n'abahanuzi, akazinduka kare akabatuma, ariko ntimwumviye habe no gutega amatwi ngo mwumve. Ati, nimuhindukire ubu, umuntu wese ave mu nzira ye mbi no mu bibi by'imirimo yanyu, mube mu gihugu Uwiteka yabahanye na ba sogokuruza uhereye kera ukageza iteka ryose. Ubutumwa bwabaga ari kubabwira ngo nimuhindukire, ni bwa butumwa no bavugira ngo mwihane, bwa butumwa twajya tugahuza n'iki n'ubutumwa bwa marayika wa mbere. Akongera akavuga ati, kandi ntimukurikire izindi mana ngo muzikorere kandi muzisenge, mwe kunyendereza ngo ndakarire imirimo y'amaboko yanyu, kandi sinzabagirira nabi. Ahangaha kuri umurongo wa 6 ariko ngo ntimukurikire izindi mana. None ubutumwa bw'amarayika wa mbere twabonye bwo tugira ngo iki? Umwubahe Imana muyihimbaze, Imana mwubahe Imana muyihimbaze. Ku gihe cyo gucira abantu banza gisohoye, ari intekerezo zabo bakugenda izo ntekerezo zabo kuri ibyo bigirwamana. Ariko ku murongo wa 7 akatubwira ngo ariko ntimwanyumviye, ahubwo mwandakazaga ku mirimo y'amaboko yanyu ibateza amakuba, niko Uwiteka avuga. Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga ati, kuko mutumviye amagambo yanjye, dore ngiye kohereza imiryango yose y'ikazikazi nyiteranye, kandi nzatuma ku mugaragu wanjye Nebukadineza umwami w'i Babuloni, niko Uwiteka avuga, mbateze iki gihugu n'abagituyemo n'ayo mahanga yose agikikijemo. Nzabatsemba rwose, mbagire igitangarirwa n'imigitutsi n'imisaka y'iteka. Maze kandi nzabakuramo ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero, ijwi ry'umukwe n'ijwi ry'umugeni, ijwi ry'urusyo n'umucyo w'urumuri. Iki gihugu cyose kizaba umwirare n'igitangarirwa, kandi ayo mahanga azakorera umwami w'i Babuloni imyaka 70. Bazakorera umwami w'Ababuloni imyaka 70. Imyaka 70 nishira, nzahana umwami w'i Babuloni n'ubwo bwoko n'igihugu cy'Abakaludaya, niko Uwiteka avuga, mbahora ibyaha byabo, nzahagira amatogo iteka ryose. Nzasohoreza icyo gihugu amagambo yanjye yose nakivuzeho,
ndetse ayanditswe muri iki gitabo yose ayo Yeremiya yahanuriye amahanga yose, kuko amahanga menshi n'abami bakomeye, kuko amahanga menshi n'amahanga kuko amahanga menshi n'abami bakomeye bazabagira abaretwa b'ubwabo, kandi nzabitura ibihwanye n'ibyo bakoze uko imirimo y'amaboko yabo ingana. Aha turi kubona yuko aho ngaho bibaho Kanyarudaya nabwo, nk'uko nabwiye yuko uriya mwami Nebukadineza yaje kuzagera ubwo nawe ari amateka yabaye kuri Manase, nawe yaje kwisubiramo kuri Nebukadineza. Ubwo mwaza kuzabisoma muri musoma igitabo cya Daniyeli. Ntabwo ni amateka, ntabwo ari nta bintu birimo bitumvikana, ni amateka asanzwe gutya. Muzabona yuko nanone n'aya mateka ye yisubiyemo amera mbese neza nk'ariya ya Manase. Nawe yamaze imyaka 3, ni ukuvuga ngo nawe yari kujya bakoraga ibyangwa n'Uwiteka n'ubundi, kuko n'ubundi ntabwo nubwo hariya twabonye ngo mugaragu we ngo Nebukadineza, ntabwo ari uko ngo Nebukadineza yakoraga ibyishimwa n'Uwiteka, ahubwo ni inkozi y'ibibi mu byo yasobanukiwe. Ni ukuvuga ngo nta mucyo yari yarigize abona, ahubwo ariko yagomba kuzagira ate, nawe yagomba kuzanyuzwa mu mwanya wo kuzasobanukirwa inshuro 2, inshuro ya 3 nawe yagumya kwinangira akagira ate, agahanwa 1, 2, 3, 1, 2, 3 mu gihano kikagaragara. Twibuke rya hame 1, 2, 3 tubona mu butumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo abantu Imana bagize umwanya wo kubihangana, ariko ku nshuro ya 3 iciteka. Twihutire kureba nanone muri Ezekiyeli ku gice cya 12, turera kuri umurongo wa 8, ho turasoma amagambo make cyane. Batubwira ko ngo bukeye bwaho ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, mbese ab'inzu ya Isirayeli ya nzu y'abagome ntibakubajije bati uragira ibiki? Urabasubiza uti, umwami Uwiteka aravuga ngo ubwo buhanuzi buhanurira umwami uri i Yerusalemu n'ab'inzu ya Isirayeli bahari bose. Ubasubiza uti, umwami Uwiteka aravuga ngo ubwo buhanuzi buhanurira umwami uri i Yerusalemu n'ab'inzu ya Isirayeli bose, uvuga uti, mbabereye ikimenyetso, uko nagenje niko bazagenzerezwa, bazimurwa bajyanwe ari imbohe, kandi umwami ubarimo azashyira ibintu ku rutugu. Uwo mwami ubarimo ninde? Sedeki. Kandi umwami ubarimo azashyira ibintu ku rutugu hatabona, maze ahaguruke, bazicira icyuho mu nkike, babe aricyo babimenesherezamo, azitwikira mu maso, kuko atazarebesha igihugu amaso ye. Kandi nzamutega ikigoyi cyanjye, afatwe n'umutego wanjye, nzamujyane i Babuloni mu gihugu cy'Abakaludaya, kandi ntazahareba nubwo ariho azagwa. Kandi abamukikije bose bo kumutabara n'imitwe y'ingabo ze zose, nzabatataniriza mu birere byose, mbakurikize inkota. Ubuhanuzi bwa Ezekiyeli nibo bwari bugiye gusohorera iki kuri uriya mwami wari uri i Babuloni, uriya wa Sedekiya nawe mbabwiye. Uyu mwami nuko ibyamubayeho nuko abonye muri kwa kwinangira kwabo Imana, kwa kwinangira kwabo ngo bari bamaze umwaka n'igice baragoswe,
noneho bagira inama yo kuvuga ngo reka ngo bace icyanzu ahantu bareba ahantu baca bahunge, noneho ngo mu ijoro barashaka gucika, ariko noneho baguye muri izo ngabo z'Abakaludaya zari zarabagose, baramufata bamupfumura amaso, baramutwika amaso, bamumwica amaso, barayatwika, ariko abana be barabica, noneho bamujyana i Babuloni. Ibyo bavuga ko ngo yagomba kuzagwa i Babuloni. Ubwo ubuhanuzi bwa Ezekiel nabwo bwari busohoye. Reka turebe muri uko kubajyana i Babuloni, ndagira ngo mbibutse yuko hano twabonye iby'imyaka 70, iby'imyaka 70 yahawe Nebukadineza, niyo myaka 70 nanone yahawe ubwoko bw'Isirayeli, abari kumurikira kuri Zoom nko muri kubona, ndabereka ishusho ko abantu mwari kuri Facebook nta muri kwibona, ariko nimara ko nikimara kibone kirangira nabyo ndabibohereza ko bisanzwe, muzabona uko bimeze. Nuko kuri iyi shusho dufite nuko turabona ko muri ya mwaka hari umwaka wa 609, Basiriya babandi bari barajyanye Manase h'umunyago, babandi n'ubundi bari baratatanyije nanone iriya miryango 10 yari mu majyaruguru. Abo ngabo igihe cy'ingoma yabo cyari cyararangiye, none Nebukadineza mu mwaka 609 aribwo Nebukadineza yari ingoma y'i Babuloni yari ifashe yari isimbuye Abasiriya, Abasiriya cyangwa se les Assyriens cyangwa se Abashuri, ingoma y'Abashuri ni mu Kinyarwanda twakora Ashuri. Abo ngabo rero ingoma y'Abashuri yavuyeho muri ya mwaka wa 609, ndetse niho muri kiriya gihe nanone babandi b'Abanyegiputa nanone bajyaga batera Abasiriya, Abisirayeli none bakabakira nk'uburetwa nabo. Icyo gihe ingoma y'i Babuloni yari imaze kugira ubutware bukomeye, ariho baye ishyanga rikomeye ku isi hose. Muri icyo gice no ubweto bw'isi ubona aho muri ibyo bice byari bituwemo, niho twari turi kureba muri kiriya muri myaka 600 mbere ya Kristo. Noneho ikigaragara nuko ngo uhere muri wa mwaka wa 609 mbere y'uvuka rya Kristo rya Yesu, noneho tukagira ya myaka 70, nuko bigenda bikagera mu mwaka wa 539 mbere y'uvuka rya Yesu. Mu mwaka wa 539 niho ingoma yabo y'Abakaludaya, ingoma y'i Babuloni, ubwami bw'i Babuloni nabwo bwari bukizeho iherezo. Twabona muri Daniel ku gice cya 5:31, cyangwa se nanone tukabara twabona Yesaya none igice cya 55 ku murongo wa mbere, nibyo none byabwiraga ukuntu iriya ngoma yabo yagombaga kuvaho. Aho ntabwo twirirwa tubisoma, ndagira gusema imirongo muyibone. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ingoma y'Abamedi n'Abaperesi yari ivanyeho iyo ngoma y'i Babuloni y'Abakaludaya. Mu kugwa kwayo nabwo nimusoma kiriya gice cyaho cya 5 cya Daniel, naho muzareba yuko uburyo iyo ngoma yabo yasenyutse, muzasanga ko hari ibimenyetso birimo nanone bigenda bigahura n'ibyabaye mu gusenyuka kwa Yerusalemu muri mwaka wa 70. Nk'urugero dufata nuko hari ngo imiryango ubwayo nayo ubwayo ntabwo yari ifunze. Bivuga ko mu gihe cya Yerusalemu naho ngo umuryango wari ifunguye, umuryango ngo washoboraga gufunga n'abantu 25 ubwawo urifungura. No kuri cya cy'Abakaludaya naho hari ikintu cyabaye nk'acyo ngicyo. Mbese ibimenyetso nabyo byagendaga bibereka ko Imana iri guca iteka muri icyo gihe. Twabonye yuko mu byo twabonye yuko kuri uwo mwami Yehoyakimu, nk'uko twabonye muri Yeremiya ku gice cya 25, ariko nanone hari kiragiye cyuko muri mwaka byabaye mu mwaka wa 607 mbere y'uvuka rya Yesu niho Nebukadineza yabateye. Tukabona ko nanone iyo hagize imyaka 70,
muri bari bajyanywe bwa mbere iyo duje imyaka 70 biragenda bikagwa mu mwaka wa 537 muri mwaka wa 537 imbere ya Yesu hari ikintu cyabaye nacyo nuko muri kiriya gihe aribwo bahawe itegeko bahawe urwandiko rubemera babwira ko bahawe n'uburenganzira bafite kuba basubira kujya gusana Yerusalemu no batubwira le premier décret pour retourner à Jérusalem iryo teka rya mbere ngo ryasimura ryo babwira ko bashaka gusubira Yerusalemu ahangaha ntabwo babwiye gatoya nuko nanone mu gusubira Yerusalemu nabyo bandikiwe inzandiko inshuro 3 mu kubajyana h'iminyago byabaye mu nshuro 3 hariya none bandikiwe inshuro 3 aha ni bya bimenyetso ndi kugenda mbereka yuko yari ibintu bigenda byisubiramo tuzabona icyo bicatse kutubwira nyuma tuzabibona n'ikigera hareba Yehoyakimu twabonye ko yakurikiwe na Yehoyakini umuhungu we nawe agakora ibyangwa n'Uwiteka akajyanwa i Babuloni noneho Sedekiya nawe we bakazamujyana nk'uko twabonye muri tumaze kubona muri Ezekiyeli igice cya 12 uko noneho bakamupfumura amaso ibyo byabaye mu mwaka wa 586 mbere ya Yesu. Kuba nkurikiye ejo iki kigwa gitanga mu Gifaransa aho nahibeshyeho umuntu nananditse mu mwaka wa 538 ni kwa kuntu umuntu aba yandika rimwe akibeshya ariko ngo ni tubifate ko ari 538 ariko biri ahangara tubukabonye noneho ukugwa kwa Yerusalemu turabona none no guhanguka kw'ingoma y'i Babuloni ibi ngibi twihuse twabona yuko uko kugwa kwa Yerusalemu nyine tubonye ko byabaye mu mwaka 606 cyangwa se na 6 hari impamvu iriya mibare isa nkaho itandukana gatoya biterwa nuko hamwe hari ibyo babibaza bafashe mu ntangiriro y'umwaka noneho hari n'abantu babaze bavuga babifata nyuma y'uko umwaka uri kurangira bakaba bahera babara ubwo bigatuma noneho imibare usanga ishaka kunyuranaho nk'umwaka umwe ariko ibyo ntacyo bitubwiye ntacyo bihindura cyane iyo yakiri nuko twabonye ko ngo yaje iyo dusomye nuko yaje kugeraho nawe Yehoyakimu yaje kuzageraho yicisha bugufi aremera asubira bamureka ku ngoma ariko noneho tukabona yuko nyuma yaho haje kujya banga kujya batanga amahoro noneho bigatuma Nebukadineza nawe murakaza akajya akabatwara urumva ko ibintu by'Imana iyo byose bikorwa gutyo ntabwo ari ibintu biba bitunguranye byose biba biri kuri gahunda Imana yateguye nabyo kuvuga ngo bakaba baratwawe inshuro 3 nabyo byose nanone biba biri kuri gahunda y'Imana tumaze turebye rero bari abana bajyanywe i Babuloni nidusoma kuri cya gice cyaho cya mbere nyine kuri murongo Daniel igice cyaho cya mbere ku murongo wa 3 nuko batubwira ko nuko twamaze kubisoma gatoya no dukwiye ku murongo wa 3 batubwira ko umwami yaje gutegeka yuko Ashipenazi umutware w'inkoneze yazana abana b'abasore bamwe mu Bisirayeli bo mu muryango w'umwami n'ab'imfura bandi n'abana b'imfura batagira inenge ahubwo b'abanyaburanga b'abahanga mu by'ubwenge bwose bajijuka mu byo kumenya n'ingenzuzi mu by'ubwenge kandi batinyuka guhagarara mu nzu y'umwami kugira ngo abigishe ubwenge bw'abakarudaya n'ururimi rwabo nuko umwami abategekera igaburo ry'iminsi yose rivuye ku byo kurya by'umwami n'umusa wa vino umwami yanywagaho kandi ngo babarere imyaka 3 kongera twibuke ibintu bigaruka by'imyaka 3 babarere imyaka 3 nishira babone guhagarara imbere y'umwami ahantu turi kubona ibi bintu bikomeye uko ngo
noneho abo bana bagiye barabatoranije ntihara tubaza gufata muri ya Daniyeli na bariya bagenzi be batatu, abo ngabo bagiye guhabwa inyigisho, ndetse muri izo nyigisho bahabwa nuko kugira ngo bazagire bate bazabe abagaragu bakorere umwami, bakorere ku ngoro y'umwami. Ariko none iki kibazo gikomeye kibagiye gukomera bari abana bo bagiye kujya baha iki, bagiye kubaha ku magaburo y'umwami yayane n'ubundi aba yaterekereje, aba yavuyeho amasengesho y'ibigirwamana byabo. Abo bana kuri bo cyari kibaye ikigeragezo, nubwo kigiye kuba ikigeragezo, ariko bigaragara ko abana ngo barashikamye. Tukomeje ku murongo wa 6 baratubwira ngo aba bana bahawe n'amazina. Muri abo bana b'Abayuda harimo Daniyeli, harimo Hananiya, harimo na Mishayeli, harimo na Azariya. Nuko uwo mutware w'inkone abahimba amazina. Daniyeli amwita Beluteshazari, na Hananiya amwita Saduraka, na Mishayeli amwita Meshaki, na Azariya amwita Abedenego. Aya mazina bari bahawe yari amazina y'ibigirwamana byabo, kandi nabo ubwabo amazina yabo bari bifitiye mbere yabo yari afite n'ubundi ubusobanuro bugendanye n'iby'Imana yabo, Imana y'Abisirayeli. Ariko noneho bagiye kubagira bate, noneho amazina bagiye kubaha amazina ahuranye n'iby'ubupagani. Mwanya turabona gatoya. Maze icyakurikiye nuko Daniyeli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga. Aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yari yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe. Nuko umutware w'inkone abwira Daniyeli ati, ndatinya umwami databuja wabategekeye ibyo muzarya n'ibyo muzanywa, kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana, muzaba munshyize mu kaga gatera umwami kunca igihanga. Urumva n'ikibazo kiravutse, nawo ati rwose ibyo nsaba nubwo nagukundaga bwose, ariko bishobora kubishyira mu kaga kuko nimushobora kunanuka. Twumve igisubizo Daniyeli yamubwiye. Daniyeli w'icyo gihe tukaba tumaze kubona yuko Daniyeli aho ngaho we yaravuze ati ntabwo ushobora kwiyanduza, yahisemo kuvuga ati ibyo byose ndabireka. Noneho aya mazina babahaye ni uko ayo mazina yabaga ari ibigirwamana. Izina rya Daniyeli uriko risobanura ngo Uwiteka niwe mucamanza. Aho ngaho noneho bo bari bamuhaye izina rimubwira ngo bya Belushazari, bivuga ngo ni igikomangoma cya Beli. Iyo Beli bamuvuga ngo ni igikomangoma cya Beli. Beli ni ikigirwamana cyaho cy'i Babuloni. Urumva n'irya zina ngo Belushazari, Beli ni ukuvuga ngo bari kumuhuza n'icyo kigirwamana cyabo. Noneho izina ya Ananiya yahawe bavuga ngo impano y'Imana, iryo zina niko ryari. Noneho uburyo bararihinuye bamuharira rya Shadaraki, rivuga ngo ni umugaragu wa Sini. Sini ni ikigirwamana nanone kireba cy'izuba muri ibyo bigirwamana byabo bari bafite i Babuloni. Uwitwa Mishayeli cyangwa se Mikayeli, aribyo bikuvuga ngo usa n'Imana, we noneho cyangwa se kuvuga ngo ufite imico y'Imana. Noneho izina rye bararihindura bavuga ngo ahubwo n'ugomba gusa n'ikigirwamana Aku. Icyo kigirwamana cyitwa Aku ni ikigirwamana cyo n'irindi zina none bahaga ikigirwamana cy'ukwezi. Uwitwa noneho Azariya, uwo bavuga ngo ufashijwe n'Imana, we noneho ikigirwamana noneho bamuhindura izina rye babita ngo Abedenego, umugaragu w'ikigirwamana Nebu. Murabona ko n'aya mazina ya Nebukadineza avuga ngo Nebu ni ikigirwamana cyabo
nacyo cyitwaga nemi. Murabona ko amazina y'abana bari bayahinduye, ariko noneho twabonye ko tugikomeje kuri abagenzi abo ngabo bamaze kuvuga ko badashaka kwiyanduza. Noneho kandi bavuze ko bagiye kugeragezwa iminsi ingahe? Iminsi 10. Iyo minsi 10 niyo bagiye kugeragezwa yo kugira ngo nicyo Daniel agiye gusaba wa mwami wa mutware. Nyamubwiye ati koko rwose izo mpungenge ufite, ariko noneho dore ko Daniel amushubiza. Nuko Daniel ahera ko abwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'inkone kurera Daniel na Ananiya na Mishayeli na Azariya ati, ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10 baduhe ibishyimbo abe ari byo turya n'amazi yo kunywa, uzabone gusuzuma mu maso hacu n'aho abandi basore barya ku byo kurya by'umwami, uko uzabibona aba ariko uzagenza abagaragu bawe. Bo bavuze bati ntabwo tuziyandurusha ibyo kurya by'ubwami, ahubwo twebwe ujye twihera amazi utwihere n'ibishyimbo. Bavuga regime ariko kuvuga ngo nibijyanye n'ibyo by'impeke yose. Ibi ngibi ndagira ngo mbibutse ko ari ryo gaburo n'ubundi Imana yari yaratanze mu gihe cya kera, mu gihe mu gihe cya mbere. Imana n'ibi byo kurya Imana yari yarahaye Adamu na Eva n'abandi bakurikiye muri cyo n'ibyo bagomba kurya. Ibindi byose twaje kuzabizana nyuma, byaje kuzaza nyuma, ariko urumva ko ahanga bari kugira bate, ari kwereka ko n'ubundi byo kurya Imana yatanze bifite akamaro, byari bihagije kugira ngo bamererwe neza. Nuko abyumvise atyo yemera kubagerageza iminsi 10. Iyo minsi 10 ishize asanga mu maso habo ari heza kandi habyibushye kuruta abandi basore bose baryaga ku byo kurya by'umwami. Nuko icyo gisonga kibakura kuri byo kurya byabo. Nuko icyo gisonga kibakura kuri byo kurya byabo na vino bari bakwiriye kunywa, akajya abaha ibishyimbo. Nuko ubwo urumva ko bagumya ko kwifatira ibyo kurya byabo yabigaburira neza. Aha ngaha yenda maze nkurikiye numva hari ikigwa kiri kuri chaîne yacu nanone, aho batuye kuri chaîne kiraho ibi biyigwa. Hari aho bene gatano batanze ikigo kitwereka ngo ibyo kurya aho bihurira n'ibyo kwizera kwacu cyangwa se n'uburyo n'intekerezo zacu. Nabyo muzayibona yuko intekerezo zacu nazo zikeneye kubona ibyo kurya nyabyo bijyanye n'igihe tugere, bijyanye n'umubiri wacu ukeneye, bitari ibi bishobora kuba byatuma umubiri wacu ugira ibindi mibereho mibi. Ahari n'abatwe bamwe bajya batubwira, bamwe bavuga ati hari bamwe bahitamo kwirinda kurya ibyo ari byo byose. Nyuma y'imyaka 3 rero bigishwa bagaragaza rwose ubuhanga, maze ku wa 17 maze abo basore uko ari 4 Imana ibaha kujijuka no kuba abahanga mu byo bigishwa no kubw'iby'ubwenge. Ariko Daniel yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose no gusobanura inzozi. Nuko iyo minsi yo kubazana yategetswe n'umwami Nebukadineza ishize, no kuvuga ngo ya myaka igahe? Imyaka 3. Twongere tuzirikane muri amubare 3. Ya myaka ishize umutware w'inkone ajya kubamurikira umwami. Bahageze umwami aganira nabo, ariko mu bandi bose ntihabonetse uhwanye na Daniel na Ananiya na Mishayeli na Azariya. Nicyo cyatumye abagira abakozi be. Mu ijambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yababazaga, yabonaga barusha abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cye cyose inkubwe 10 cyangwa se inshuro 10. Nuko Daniel agumaho ageza ku mwaka wa mbere umwami Kuro ari ku ngoma.
aha tubonye yuko Daniel noneho abaye umukozi ugomba kuba nyine ukora mu gukorera ibwami, agombye kuba ibwami, n'abari bagenzi be nabo bashimwe. Turaza kubona uburyo abo bana bigishijwe bakiri batoya bagiye kuba koko abatwaramucyo muri kiriya gihugu cy'abantu basenga ibigirwamana, ukuntu ba bandi bari barahawe, ndavuga ubwoko bw'Isirayeli bwari bwarahawe inshingano yo gutanga umucyo kugeza ku bandi, iyo nshingano barayirengagije, ahubwo noneho bari gukora ibyangwa n'Uwiteka, ndetse bari gukora ibirushije kuba bibi, bari gukora ibibi birusha ibyo amahanga ari gukora. Noneho nibura harimo bakeya bameze nka Daniel, bakeya, abo ngabo nibo bagiye guhagararira ukuri muri ayo mahanga yose, ndetse nibo bagiye guhagararira, bagiye kwerekana ukuri, bagiye kugeza muri abo banyamahanga. Tuzagira kwiga bari abahanuzi bwa Daniel igice cya 2, niho tujye kuzabona neza uburyo abo bana bahagarariye ukuri. Ibi rero ndagira ngo tubifashe mu ishusho ngari, ndetse tukayigeza no mu mitekerereze yacu muri iki gihe, tugomba kumenya yuko mu gihe cy'umwijima uko waba umeze kose, uko waba ubuditse kose, Imana mu gihe cyose yagiye igira abahagararira ukuri. Nizo mpamvu tubona mu gihe nk'iki nanone turimo, Imana ngo ikeneye abagabo bahagarara mu kuri, batajegajega, batagenda bakurikira ibyo babona hirya hino byose, ahubwo bafite ibyiringiro cyangwa bashikamye ku masezerano Imana yabahaye. Nka ba bandi none twabonye mu gihe kiriya gihe cya ba Yosuwa na ba Kalebu, nabo bahagaze mu kuri, batitaye ku byo abandi bari kuvuga, ahubwo bakavuga bati dore uko ijambo ry'Imana rivuga, dore amasezerano Imana iduha, bya bindi byubaka ukwizera nyako gushikamye. Ibi nibyo byatumye aba bana nanone bavuga bati ntabwo bikwiriye ko dushobora kuba twakwiyanduza, ahubwo twebwe tugomba guhagarara tugashikama mu kuri. Bene data rero mwari mumurikiye, dufashe umwanya muremure cyane rwose, mu byihangane, kandi ndabasaba ntibabere ikigeragezo, ahubwo yenda namwe muzavuge yenda mwajya mufata ndibwira ko hari igihe tujya dukurikira ibiganiro bindi tuba twabana amasaha n'amasaha. Nizere ko rwose bitabera ikigeragezo, bibe byabaye birebire cyane, ahubwo tugumye kwishaka kugira iryo shyaka ryo kugira ngo tuvuge tuti ni igiki Imana, ko turi kubona ibintu byose turi kugenda tubona bimwe byigenda byongera bikagaruka cyangwa bikagenda bihura, ndetse nk'akoranye mbabwira nk'uriya mubare 3 kujya kugenda ugaruka, iriya mu 3 twongeyeho rimwe bikaba 4, bariya abana 3 kuki hiyongeraho undi bakaba 4, kuki bagerageza bigishijwe imyaka 3, kuki kujya kubajyana i Babuloni bajyanywe mu nshuro 3, kuki iriya myaka 70, kuki bahageragejwe iriya myaka 10. Hari byinshi tuzongera kuzabona, tuzasobanukirwa n'impamvu iriya mibare iba yagiye itangwa kuriya, nuko hari ikintu none n'umuntu tuzaba tugomba kuzayigiraho. Ndetse none ubwo tugiye kuzinjira ku buhanuzi bwa Daniel, tuzabona neza ni muri bahari imwe yakibona yagize kuba hakerekeranye n'uruherekane rw'ya myaka 2300 cyangwa se n'iby'imyaka 2520. Ibyo ngibyo iyo byose ubu ni bwa butunzi nanone buri kuri hehe, buri kuri ya karita 1843, iriya karita yirengagijwe n'abariya bahabwaga umucyo, bariya bari baravuye ku bagorozi bari baranze inyigisho z'ibinyoma zari zarigishijwe n'ubupapa mu gihe myaka ya mbere. Abariya bagorozi bari bavuyemo hariya nabo nk'aho bagumye ngo bamashe bakomeze bakire n'umucyo kuko bagende muri ubu butunzi. Ndikubereka ndikubabwira ahangaha bo bagize bate, baravuze ngo ntabwo dushobora kwiga ubuhanuzi bwa Daniel n'ibyahishuwe ngo birakomeye, ngo ibyo n'ubu ngo
ngo ntabwo byakumvikana, ahubwo duhisemo kwihamira mu mwijima. Mbese murumva ko akarengane, murumva ingorane zira kuri kwanga umucyo uko zingana. Mureke rero turangiriza ahangaha. Imana y'ubuntu igumye kubana nawe kandi ibafashe gufata umyanzuro ku bw'ubugingo bwacu turimo muri iki gihe cya nyuma. Dufate umwanzuro ku bw'ubugingo bwacu bw'iteka ryose, kuko igihe turimo ni icyo gihe cya nyuma. Urugi rw'imbabazi rugiye kuzafungwa vuba. Mwibuke ko twageze muri cya gihe cya nyuma aricyo turimo. Buriya butumwa bwa marayika batatu buri kugenda butwereka igihe cya nyuma. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu, kuko nawe ko tuzabireba, tuzabigeraho neza, tukabyimbikaho kandi tukarushaho kubibona noneho tudahunyeza, ahubwo tubibona neza, tukazarushaho gusobanukirwa n'iyi tariki n'ibi bihe turimo muri mwaka wa 2021, tukaba turi kubona neza ibyo turimo, ndetse tukaba byatuma tubashobora gusobanukirwa n'ibindi biri imbere bitutegereje. Tugire ishyaka, dufate umwanzuro, twumve ko duhamagarirwa gufata umwanzuro wo guhunga ibibi, tukagenda mu gukiranuka Kristo duhamagariramo. Tukirinda abo bigisha bose b'abanyabinyoma bari hirya hino, tugafata umwanzuro wo kugenda uko ijambo ry'Imana ritubwiye. Tukamera nk'abari abana be bahagaze i Babuloni muri iyi si y'umwijima, tukemera gutwara umucyo. Imana ibafashe muhagarare mushikamye. Ndabibasabira, Imana yumve gusenga kwacu maze ibahere umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Mureke tuyishimire Imana yacu ku bw'aka kanya duhaye mbere yuko dutandukana. Data, turagushima ku bw'ibyiza n'urukundo n'impuhwe tugirira. Turagushima ku bw'aka kanya duhaye. Ndagushima ku bw'aba bene data bari muri impande zitandukanye z'iyi si, abari kudukurikira, bari gukurikira iki kigwa turi kumwe. Hari abandi none bazagikurikira mu bihe bizaza. Abo bose Data ndabagushyira mu maboko yawe, mu biganza byawe, ngo wari wowe ubahira, ubaha imigisha ibakwiriye, ubarushaho kubasobanurira, kuko njye nk'umwana w'umuntu ntacyo nabaha cyabagirira umumaro, ahubwo uri mu ijuru Data ari wowe ugumya kubaha ibikwiranye n'amakene yabo. Ubeze kandi ubuzuze umwuka wawe urushaho kubasobanurira. Ndakwinginga ngo ibyo ubona byatugirira umumaro urushaho kubitwongera mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Ndabashima rero mwe mwagize ishyaka n'umuhate wo kuza tugakurikirana ibyigwa, nk'uko tuzakomeza kugenda tubireba. Ndagira kubararika ngo rwose mujye mufata akanya uko mubishoboye. Buri wese ubu ngubu tugeze cya gihe cyo kuvuga ngo buri wese atangire yimenyereza umukino agomba gukina, twibuka yuko agakiza duhamagarirwa ngo buri wese azakizwa kubwo imishyikirano afitanye n'Imana ku giti cye. Ntabwo umubyeyi azakiza umwana we, ntabwo umugabo azakiza umugore, ntabwo umugore azakiza umugabo, ntawe uzakiza undi. Ahangaha niho nongera gutsindagira babwira ngo abenshi baguye mu mutego w'urujijo rw'amadini. Ntabwo ni igihe cyo kugira ngo dusohoke tuve muri ibyo binyoma byigishwa hirya hino. Buri wese yongera afata ijambo ry'Imana, arebe niba ibyo yizera bihuye n'ijambo ry'Imana. Nyuma buri wese afata umwanzuro ku giti cye, kuko nk'uko umubyeyi atazakiza umwana we, twumve neza yuko aya madini adashobora kuba yagira uwo akiza. Nizo mpamvu, nta mpamvu n'imwe yagombye gutuma
ngo ngomba kujya cyangwa ngomba kujya ngo baranaho ngo ushobora kubona agakiza. Oya, ntabwo ariko biri n'ubejo hari amagambo twaganiriyeho muyazirikane. Agakiza kacu tuzakabona kubera ko tuzaba dufite isano n'Imana yacu. Ngaho rero ndabasuza mwese aho muri ndi kubabona. Imana igumye bafashe kandi ibane namwe naho utaha. Imana igumye ko dukomeza.